hano buzima ukuntu byifashe hano ibintu byose byarahagaze mbese na mbese na muvuma na muvuma mbese itegeko hano no kuguma mu nzu na gusohoka urukumva ibintu byose byarahagaze niyo mpamvu baduhaye ikiruhuko natwe baduhaye itegeko ryo kudasohoka aravuga abashaka gutaha batahe abashaka kuguma hano bagume gusa na gusohoka mu nzu kugeza igihe azabona ko ibintu byatangiye kugenda neza ariko kugeza ubu na abantu bose bari mu nzu na muntu wapfa kubona hanze ubuzima muri rusange rero ukuntu bumeze ubuzima nyine ukuntu bimeze ubungubu abantu basa nkaho bafite panike cyane bitewe n'ibintu byagiye biba mu Butaliyani abantu basa nkaho bagize panike kuko nko mu minsi itatu ishize abantu baragiye bagura ibintu mu maduka nyine bakora amasitoke kuko batari bazi uko ibintu biri bukurikire bimeze abantu baragenda bagura ibintu ubu ngubu niko bikimeze nyine abantu bari kugenda bagura ibintu ushobora kujya no muri shop ugiye kugura nk'ikintu ugasanga ntagihari kubera ko abantu bagiye bagura ibintu nyine mu buryo budasanzwe urebye muri rusange ni uko bimeze nyine muvuma ntabwo ari nyinshi mu muhanda nk'ibisanzwe nyine umuhanda ni wo wagura imodoka ijana ubungubu harimo nk'imodoka nka 30 gutyo 40 urumva ko harimo diferanse nyine urebye muri rusange ku byo mbona kuko nanjye urumva akenshi mba ndi mu rugo ariko ku byo mbona nyine ubona yuko harimo ikintu cya panike abantu ntabwo bari gukora muvuma nk'ibisanzwe ku bijyanye n'ibikorwa bya siporo byo byahagaritswe icyumweru gishize nubwo byahagaritswe gusa twe twakomeje gukora imyitozo ariko ejo natwe bahise babihagarika by'imyitozo ubungubu ni ukuduhereza ama individual program nyine umuntu akayakorera mu rugo ndumva ariko ku bijyanye na siporo bimeze nyine babihagaritse icyumweru gishize ubungubu nta kintu cya siporo kirimo kuba amakafe amaresitora byose barabihagaritse ibikorwa byose bihuriramo nyine abantu benshi na kimwe kirimo gukorwa ubungubu aho ibyerekeye imyitozo twarayihagaritse ejo nibwo twe twayihagaritse ariko andi ma ekipe yo yari yarayihagaritse mu cyumweru gishize tukimara kumenya nyine yuko bisa nkaho bikomeye ikintu batubwira nyine ni ukuguma mu rugo ni gukaraba mu ntoki bihagije ukirinda kuva mu rugo nyine ugendagenda ahantu hose ndumva ari icyo ngicyo no kunywa icyayi cyane icyayi gishyushye ndumva ari ibyo ngibyo no gukoresha vitamine c gumeze neza nta kibazo gusa bamaze iminsi bahagaritse shampiyona kubera ikibazo cya indwara ya corona virus ariko twe tumaze ibyumweru bibiri dutangiye imikino yo kwishyura gusa hahise hazamo kino kibazo cy'indwara niyo mpamvu bahise bahagarika shampiyona ubu baduhaye ikiruhuko kuko ibikorwa byose bya siporo n'ibindi muri rusange byarahagaze nta myitozo turimo gukora baduhaye ikiruhuko byibuze dushobora kuzongera gutangira imyitozo tariki 14 z'ukwa kane abakinnyi bose basubiye mu rugo gusa baduhaye porogaramu y'imyitozo yo gukorera mu rugo imyitozo yoroheje abakinnyi bose batashye nanjye ubu ndi mu nzira ngiye mu Bubiligi nzongera kugaruka kuri 14 z'ukwa kane.